kubasuhuza mwese abakunzi ba Gwiza TV. Uyu ni wa mwanya mwiza twagezeho ibyinshi bitandukanye tukabigisha ku gitari acoustic nk'uko mubizi. Uyu munsi tuje twazanye isomo rya kabiri ubwo duherukana twasobanura gitari acoustic, twasobanurira ibiyigize, twasobanurira ibice by'ingenzi biyigize. Kandi niza dushidikanye yuko isomo rya mbere abantu mwese mwadukurikiranye mwabashije kurifata. Kuri uyu munsi turaje n'isomo rishyashya, ariko turabanza twibukiranye kuyo twavuganyeho ubushize, kuko duherukana tubasobanurira ibice bigize gitari acoustic iby'ingenzi muri rusange. Aho twabasobanuriye uyu mutwe gitari acoustic, twasobanurira iki gihimba mubona hano, twasobanurira n'ibafure mubona ahangaha. Ari no twasanze nayo ifite umumaro ukomeye cyane, kuko idufasha kumva amajwi y'ibyo ducuranga byose. Wowe niba ufite gitari acoustic hafi yawe, yifate unkurikire, icyo ndajya nkora cyose ukirebe, ubumenyi n'ubundi urabugeraho. Ubwashize nabasobanuriye yuko igitari yacu acoustic igira amanota arindwi: do, re, mi, fa, so, la, si. Ayo manota arindwi niyo twifashisha turi gucuranga igitari yacu acoustic mubona, ngira ngo murayiruzi mwese bankurikiye. Kandi kuyamenya ni ko kumenya gitari acoustic, ukamenya uko do icurangwa, buri nota byose ukamenya uko ricurangwa. Uyu munsi rero mbazaniye isomo rishyashya, aho ngiye kubereka uko amwe muri aya manota acurangwa. Ariko mbere yo kwigisha uko amanota acurangwa, iyi migozi itandatu ya gitari acoustic nk'uko muyiruzi hano imbere yanjye niyo twifashisha turi gucuranga aya manota ndimo mbabwira, ngira ngo murayiruzi imirya cyangwa se imigozi niyo twifashisha ducuranga amanota gitari acoustic. Gitari acoustic yo kuyicuranga iyo umuntu ashirutse ubute ntabwo igora, kuko wayifata mu gihe kitarenze rwose n'amezi atatu ubaye ufite umwanya, kubonya akanya ugacuranga, kubonya akanya ugacuranga. Kandi umunsi ku munsi kuko tujya tubazanira amasomo atandukanye bifite akamaro, kuko isomo tuguha iyo ryongeye kuyo twaguhaye ribanza bituma urushaho kugenda ugira ubumenyi. Ariyo mpamvu iyo tuje tuza tugira ngo isomo rya mbere tubanze turebe niba koko mukiryibuka, twamara gusanga mukiryibuka tugashyiraho irya kabiri. Ubwo munsi tugiye kwiga do majeri uko bayicuranga. Ubwo iyo tuvuze do majeri ni do yuzuye, tujye kubereka uko icurangwa n'uko twayifata kuri gitari yacu acoustic. Ahandi bituruka rero ni kuri iyi mirya cyangwa se imigozi yacu tuyicurangira n'ubundi. Iyi gitari nk'uko nabasobanuriye ko igira ibyumba bitandukanye, tujya tunacurangiramo ibi byumba n'ubundi bidufasha kugenda tubicurangiramo dushyiramo intoki agiye atandukanye. Kuri do majeri yacu ahantu hambere umuntu agomba kwibanda ni kuri uyu murya wa kabiri cyangwa se umugozi wa kabiri uyu nguyu mu cyumba cya mbere. Iki kibanza hano niho urutoki rwa mbere rufatira, ngira ngo muraharuzi. Kuri uyu murya wa kabiri, ngira ngo muraharuzi kuri uyu murya wa kabiri. Iyo umaze gufatira muri iki cyumba cya mbere kuri uyu mugozi wa kabiri wamaze gufata neza, urongera ugakurikizaho urundi rutoki ugafata ku murya noneho cyangwa se icyo twakwita umugozi wa kane. Ngira ngo mwabibonye uko nahafashe. Urutoki rwa gatatu ari rwo rw'uru mubona rugiye kuza rufate ku murya wa gatanu, kandi mu cyumba cya gatatu. Ngira ngo mubyumve neza, urutoki wa gatatu urumuruzi uru rugiye kudufasha gufata ku mugozi wa gatanu kandi mu cyumba cya gatatu ariho hahangaha. Ngira ngo muraharuzi ubahangaha tayari, do majeri yacu yuzuye. Ngira ngo intoki zanjye muraziruzi naho zigiye zikora buriya do majeri namaze kuyifata. Iyi ni do majeri. Ngira ngo uko ivuga muno murayumva, iyi tuyita do majeri.
isomo ryo nize ko wankurikiye gatanu kuri gatanu rwose tuzagaruka twiga n'indi notare zaba rikurikiyeho mu manota arindwi twavuze mu by'ukuri ndumva kubirya mbere turigize imunsi tukatubifashe neza nize ko turifashe neza ubwashize n'abasoni gitari twabifashe neza ndumva nidukomezanya gutya tuzagera kure kandi kuri byiza nakoze nkaba ndangije rero isomo ry'uyu munsi nshuti bavandimwe mbashimira uko munkurikira umunsi ku munsi mba mbibona abashya bakomanteri bati dukeneye irindi somo mba mbibona umunsi ku munsi mwese ndabashimiye ndabashimiye kandi nshimira cyane cyane abakomeza gukora subscribe umunsi ku munsi kuri Gwiza TV ariko nawe utarayikora biroroshye cyane uyu munsi uzo kandi subscribe kugira ngo uko dutanga amasomo umunsi ku munsi kuko tugufitiye byinshi amasomo tugufitiye rero kugira ngo ujye ubasha kuyabona igihe ku gihe nuko uzajya ukora kuri subscribe iyo ngiyo uruzi kozaho urutoki gusa ubundi yemeze nurangiza ukore ku kazogera ubona ubundi ujye ukurikira amasomo tuguha ya buri munsi murakoze cyane bye bye.